Sur notre antenne, les autorités congolaises réagissent à cette prise de parole. Le ministre des Affaires étrangères, Christophe Lutundula, réfute totalement la version de l'organisation et assure que son gouvernement n'a pas été informé de l'absence de la secrétaire générale. Sur le plan institutionnel, les organisateurs des Jeux, c'est la francophonie et les pays hôtes qui offrent ces services. Et par conséquent, il n'est pas prévu une invitation particulière pour le secrétaire général de l'OIF. On n'invite pas l'organisateur. Ensuite, j'ai reçu une note verbale de l'ambassadeur de France m'informant de l'arrivée de Madame la secrétaire générale en me demandant de prendre toutes les dispositions protocolaires et sécuritaires pour assurer un bon séjour à Madame la secrétaire générale. J'ai écrit à mon collègue de l'Intérieur qui a pris ces dispositions aux affaires étrangères. Nous en avons fait autant concernant les questions protocolaires. Et j'ai répondu à Monsieur l'ambassadeur de France. Nous attendons une note contraire au cas où il y aurait eu un changement. On ne répond quand même pas à un gouvernement d'un État par la déclaration d'un porte-parole. Parce que rien ne nous a été notifié. Si elle estime qu'elle n'est pas en mesure, pour l'une ou l'autre raison, d'assumer les devoirs de ses fonctions, libre à elle de le faire. Mais nous ne sommes pas informés. Pour nous, nous considérons qu'elle viendra. Le ministre congolais des Affaires étrangères, Christophe Lutundula. En fait, comme il a été déjà rapporté, effectivement, je confirme que la secrétaire générale ne sera pas présente pour la cérémonie d'ouverture de ces 9e Jeux. Et c'est la raison pour laquelle c'est moi qui se retrouve devant vous. Le malheur des uns fait le bonheur des autres. Alors, c'est moi qui fera office d'ouverture pour la cérémonie des Jeux. Il a été déjà, je pense que vous le savez, la secrétaire générale s'attendait à recevoir une invitation qui n'est pas venue et elle a jugé à propos de ne pas mettre de la lumière sur sa présence aux Jeux, à l'ouverture des Jeux de la francophonie. Et comme le disait si justement le ministre de la Communication, les Jeux de la francophonie sont là pour mettre en valeur la jeunesse francophone. Et c'est ce qu'elle souhaitait, qu'on parle de la jeunesse francophone et qu'on parle des succès de la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Reka rero n'ubundi tugaruke ku makuru bakomeje kugarukaho na benshi ku mbuga nkoranyambaga. Ni amakuru agaruka kuri Louise Mushikiwabo, umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF. Kuri ubu amakuru mashya nuko noneho na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwayo yasobanuye impamvu itatumiye Mushikiwabo ni mu mikino ya OIF. Guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasobanuye impamvu itatumiye umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF Louise Mushikiwabo ni mu mikino y'uyu muryango izabera i Kinshasa. Ni nyuma y'amasaha make cyane guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itangaje ko Mushikiwabo azitabira iyi mikino. Umuvugizi we Oria Vande kuri uyu 25 Nyakanga 2023 ako kanya yatangaje ko atazajya i Kinshasa kubera ko atatumiwe nk'uko biteganyirizwa umunyamabanga mukuru w'uyu muryango, ndetse anagarukwa ku bijyanye n'imyigaragambyo karabutaka yari yamuteguriwe. Yagize ati igihugu kiri gutegura amarushanwa cyoherereza ubutumire ibihugu byose ariko kikanoherereza ubutumire ku munyamabanga mukuru. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga nk'uko byari byavuzwe mu nama rusange yaratuvugishije kugira ngo hemezwe umunsi azabuzaniraho, ariko ni nyuma baje kuvuga ngo imikino n'ubundi ni yanyu ntabwo wakeneye ubutumire. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Christophe Lutundula ni mu kiganiro na radiyo mpuzamahanga y'abafaransa RFI kuri uyu 26 Nyakanga 2023 yabajijwe impamvu atatumiye Mushikiwabo, asubiza ko atari gutumira uyu Louise Mushikiwabo uyobora uyu muryango ngo kubera ko ni nawe utegura iyo mikino. Lutundula yagize ati nta butumire bwihariye twari guha umunyamabanga mukuru wa OIF, ntabwo dutumira umuntu utegura imikino rero ya OIF. Izatangira ejo bundi tariki ya 28 Nyakanga 2023 irangire kuwa 8 Kanama
2023. Louise Mushikiwabo rero ntabwo azigera agaragara i Kinshasa mu gutangiza iyo mikino nk'uko byari byitezwe kubera impamvu z'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasuzuguye ibijyanye no kumutumira ibintu ku munsi w'ejo nk'uko byagarutsweho n'umuvugizi we. Byababaje cyane Louise Mushikiwabo. Ikindi kandi hari amakuru yari yamaze kumenyekana ko abakongomani ngo bari bateguye imyigaragambyo karahabutaka muri stade ya Maritasi ndetse no hirya no hino i Kinshasa, aho rero bashakaga ngo kumwamagana. Ni imyigaragambyo n'ubundi yagombaga kuba imeze neza nk'iyagiye ikorwa hariya i Goma, ubwo bamaganaga ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba batera amabuye n'ibindi bikorwa bigayitse, aho rero byari no kumuviramo kuba yagirirwa nabi. Ibyo byose rero nibyo byatumye ataherekeza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rero mu kwikomanga mu gatuza, ikaba yongeye kwemeza ko itari gutumira umuntu uyoboye uyu muryango ngo kandi ari nawo utegura iyo mikino. Mu Rwanda naho Aimable Karasira Uzaramba n'abamwunganira mu mategeko basaba sentare nkuru gutesha agaciro raporo abaganga b'abahinga bakoze ku magara yiwe yo mu mutwe. Bavuga ko ihengamye birengeje. Ubushikiriza amanza bwo busaba ko yogumana agaciro kayo. Ariko bagira ubusa niwe dufitiye inkuru. Umwe mu baganga b'inzobere bakoze raporo ku burwayi bwa Aimable Karasira Uzaramba wakuruye impaka zateye uruhande rwa Karasira gusaba kuyitesha agaciro ni Charles Mudenge. Karasira avuga ko muganga Mudenge yabaye umutangabuhamya agifungwa arangije agaragara mu itsinda ry'abemeza ko bamusuzumye. Kuri Karasira, muganga Mudenge yafatanije n'abamugambaniye kugira ngo bamufunge kuko ubuhamya bwe bwemeza ko Karasira atarwaye mu mutwe ku buryo byatuma bura gutekereza neza. Karasira yibukije ko yagiriwe inama zo gutangira kwivuza kuva mu mwaka w'2003 kugeza n'ubu. Yavuze ko kuva yivuriza i Butare, muganga Mudenge yamukuye ku miti yoroshya agahinda gakabije, akamugenera imiti itanga ibyishimo ku buryo ufata ubwo bwoko bwayo abasa nk'uwanyoye inzoga cyangwa urumogi. Kukubaha urukiko rwibaza ku buryo yaba yarigishaga muri kaminuza icyarimwe ari umurwayi wo mu mutwe, Karasira yakomeje kubishimangira. Kuri we n'indi myaka yose isigaye yayigishana neza cyane, gusa yemeza ko ibyo ntaho bihura no kuba umuntu arwaye. Kuba ubutegetsi bwaramwirukanye muri kaminuza yigishagamo kubera ibihangano bye bitakunzwe na bamwe, n'andi magambo yavugaga, Karasira abwira urukiko ko ufite ikibazo cy'ihungabana bitamubuza gukora akazi. Avuga ko iyo yibuka amateka ya jenoside arushaho guta ubwenge ku bindi byose akiyumva ameze neza. Yabwiye umucamanza ko kubiregwa burana atumva icyo yabivugaho mu gihe hataravurwa. Kuri we yagombye guhabwa umudari kuko agerageza gusobanura ibyo benshi badatinyuka. Ashingiye ku mateka yaranze u Rwanda, uregwa yibukije umucamanza ko rwategetsweho n'umwami Yuhi wa gatatu Mazimaka, kandi nawe yararwaye amakaburo aribyo bisazi yamuteye kwiyicira igikomangoma, ari naho yahimbiye igisigo Singikunda ukundi. Karasira ati yari umusazi nanjye ndi umusazi, yari umusizi nkaba umusizi, yari mwiza ku isura, erega nanjye ntaraba gutya nari keza. Karasira yasabiye umugisha ku Mana muganga Rutira Urukundo mu bitaro bya Karayesi Ndera kuri raporo yakoze ku burwayi bwe bwo mu mutwe. Avuga ko yagerageje kutabugama no kutakorera ku bwoba. Yari yategetse ko yakurikiranwa n'abaganga batatu batandukanye kandi bigakorerwa ahantu hatabasha gusohoka. Ku bwa Karasira wafashe ijambo umwanya muremure ntiyagakwiriye kuba ari mu rukiko aburana yambaye iroza, yaza kuba ari mu maboko y'abantu bagira umutima wa kimuntu. Ati nanjye nshinjagira nshira. Yasobanuriye urukiko ko gereza mu magambo ye atari ahantu ho kumugororera, ahubwo ari aho kumwihimuriraho, bityo ko yaje mu rukiko atabaje kuburana ahubwo abaje kuraga. Yabwiye umucamanza ko nta soni na nkeya zongera kugira zo kubabwiza ukuri kandi ko ntawe azasuzugura. Urukiko rwamwibukije ko bimwe mu byo avuga ntacyo bimaze, rumusaba gufata umwanya uhagije akaburana urubanza rwe. Karasira yabwiye urukiko ko ihungabana afite ataritewe n'ubujura cyangwa ihohoterwa yakorewe uwo ari we wese, yaritewe na jenoside ariryo zingiro rya byose, agasanga nta nicyo yagombye kuba ari kubazwa, ahubwo yagombye kuba aburana abaganga bamuri hafi. Aravuga ko raporo y'abaganga batatu bakoze batigeze bamusuzuma, ahubwo bamusanze muri gereza baterana amagambo. Arabifata nko kuburana ngo abigitambo. Ati simfungiwe imageragere, ndi kwicirwa imageragere mu buryo bugezweho kugira ngo nzasohoke ntakibasha kuvuga ntakibona. Urukiko rwakunze kumuhumuriza rumwibutsa ko imbere yarwo Karasira kiri umwere na cyane ko nta cyaha kiramuhama ku rubanza rutaraburanishwa mu mizi. Uregwa avuga ko abakoze raporo iheruka ku burwayi bwe ari abaganga bashinzwe gutanga imiti gusa, nyamara kuri we hagombaga kubonekamo ukurikirana imitekerereze, utanga imiti n'ukurikirana imyitwarire ye muri bagenzi be. Yongeye gusubiramo ko we n'abavandimwe bari barokotse jenoside nyuma baza kwicwa n'abari abarwanyi b'inkotanyi babajugunya mu cyobo ahitwa Iririma. Akavuga ko imiryango ifasha abarokotse babatera
baterananye bashishikazwa no gufatira imitungo yabo. Akabaza umucamanza tushyize mukuru ari wowe byabayeho waba ubayeho ute? Urukiko rutiguma ku bijyanye na raporo, urubanza ntiruratangira mu mizi. Undi ati cyangwa muvuzaho mudashaka. Urukiko ruti hano tuburanisha imanza zirenze uru nta gitangaje kirimo kuvuga ko abawe bishwe n'inkotanyi. Karasira yasoje asaba kuvurwa n'abaganga bigenga kuko asanga nta muganga wa leta uzemeza ko uburwayi yabutewe n'iyo leta. Mu magambo akomeye kandi yasabye urukiko ko niba rwumva koko rukurikiza amategeko yo ku rwego mpuzamahanga rwashingira ku mategeko yo mu gihugu cy'Ubuholande rugategeka abamufunze bakamukorera etanazi, bakamufangurira, bakamwica vuba aho kumwica nabi. Yavuze ko kuri we ntacyo byamutwara. Umunyamategeko Gatera Gashabana avuga ko muganga Mudenge atagombaga kuba umutangabuhamya ushinja Karasira icyarimwe n'inzobere muri raporo ku burwayi bwe. Aramubonamo ukubagama gukomeye. Uyu munyamategeko yasabye gutesha agaciro raporo y'abaganga ku burwayi bwa Karasira. Ku bushinjacyaha kugira ihungabana kuri Karasira byonyine ntibihagije ko byakuraho ibyaha biremereye akurikiranyweho. Bukomeza gushimangira ko iryo hungabana ritamwambuye ubushobozi bwo kugenga ibikorwa bye ubwo yavugaga amagambo hagize ibyaha bumukurikiranyeho. Bureberanya bidasubirwaho na raporo y'abaganga, bugasaba ko yagumana agaciro kayo. Bwasabye ko nibinaba ngombwa urukiko rwazahamagaza abayikoze bakayisobanura n'icyo bashingiyeho. Kuri muganga Mudenge ubushinjacyaha bwavuze ko nta tegeko rimubuza gutanga ubuhamya icyarimwe no kugaragara ku rutonde rw'inzobere zasuzumye Karasira. Icyemezo kuri izi mpaka kizafatwa mu kwezi kwa 9 uyu mwaka. Bagira Ijwi ry'Amerika, Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda.